ngo Yesu yarababwiye ngo bya Kayisari babihe Kayisari. Kandi iyo Bibiliya nanone iravuga ngo udakora no kurya ntakarye. Yes. Ngira ngo abantu bakwiriye guhugurwa bakamenya ko gusenga ari imibanire n'Imana. Abanyamadini benshi bari kuvuga, abayobozi b'amatorero kuri ubu ngubu bari kuvuga bati murirengagiza ahantu u Rwanda rwavanywe n'amasengesho. Urabasubiza icyo aka kanya? Murakoze cyane, ariko turabizi ko amasengesho adafite ibikorwa ntacyo yagira atanga. Ntabwo genocide yahagaritswe n'igitangaza gusa. Guhagarika genocide yakorewe Abatutsi byasabye ingabo zitanze zikabamo n'izipfa. Yes. Ntabwo turi mu gihe umuntu yicara mu cyumba agasenga ibiryo bikikubita hasi bikaza. Turabyuka tukajya gukora. Inyungu ufite muri iki kintu zituma ushobora kubabaza abaturage bangana batyo zitwa ngo iki? Ngo gusa ngo twa ngo ni amategeko ngo agomba kubahiriza, ariko itegeko ryishyirirwaho abantu wabimbaza nabishyira ku mbere nawe no ngewe. Hari ibintu bimwe dukora kubera ko dufite imbaraga za leta, dufite imbaraga z'amategeko, ariko ntabwo kuba ufite imbaraga z'amategeko ni uguhesha uburenganzira bwo guhutaza. Hari ikindi navuze by'uko igihugu kizayoborwa n'abana n'abagore, uko nabivuze ko nk'uko nabivuze ko umuhanuzi hari ibintu agereka ho ku by'Imana amubwiye, ibyo nabyo nanjye nabigeretseho, ariko ndabisabira imbabazi kuko hari abantu byakoze ku mutima basa n'abahahamutse babitekereza ukundi bagiye babiduha muri commentaire. Ubwo rero ibyo ngibyo ndabisabira imbabazi, abantu babyumvise kandi byatewe ubwoba kandi byakomerekeje. Ubugingo TV One. Reka tubasuhuze cyane nshuti bavandimwe, tubifurize amahoro y'Imana, tubifurize kugubwa neza cyane aho muherereye mu mpande zitandukanye z'isi. Hanyuma bakunzi bacu mwebwe muri mu mpande zitandukanye mu majyepfo y'isi ndetse no mu majyaruguru y'isi, iburasirazuba n'uburengerazuba bw'isi, abari hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, reka dukomeze kubifuriza kugubwa neza cyane. By'umwihariko abakomeje kutugaragariza cyane ko bababajwe cyane nuko leta yacu y'u Rwanda yaba yarafunze insengero cyangwa se yabikomeje gufunga insengero zitujuje ibisabwa. Uti rero Jean Paul noneho utuzaniye iki? Reka manze nkubwire ngo wowe utarakanda subscribe ku Bugingo TV One, ngusabe kabisa ukande subscribe, ngusabe gukora like, share ndetse na comment, ngusabe ndetse no gukora ku kazogera gafite amatwi kugira ngo ujye uhabwa imenyekanisha, ibyo twita notification mu ndimi z'amahanga. Uti rero utuzaniye iki wa mugabo w'Imana we? Icyo mbazaniye nta kindi ni ukubabwira ko bimwe mu bintu bikomeye cyane Dr. Antoine Rutayisire aherutse gutangariza ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, mu by'ukuri agaragaza amarangamutima ye uko ahagaze ku bijyanye n'irifunga ry'insengero, aho yakoresheje amagambo agira ati mu by'ukuri ndahamya neza yuko twagize uburangare ku bijyanye n'amadini. Ati kuko hari ibyo twagiye tuganira na ministeri ifite ihagarariye ibijyanye n'imiryango runaka itegamiye kuri leta, harimo n'amadini, ibyo tuzi nka RGB. Avuga ati mu by'ukuri twagize uburangare, ati hari uburyo twagizemo uburangare turabyemera, atariko nanone mu by'ukuri uburyo leta nayo yadufatiye ibyemezo, ati mu by'ukuri ubwo buryo ni uburyo busa nk'igitugu. Ndetse yaranavuze ati rwose ntabwo ntinya kubivuga, ati mu by'ukuri ubu buryo leta irimo irafungamo amadini, ati mu by'ukuri ni uburyo bw'igitugu, ni uburyo bwo kwishingikiriza ko aribo bafite amategeko mu biganza byabo, ati barangiza mu by'ukuri bagahagurukira gukoresha ya mategeko ariko mu buryo busa naho bukandamiza cyangwa se bwima uburenganzira umuturage. Hanyuma rero ayo magambo yakomeje, ayo magambo yatangaje Dr. Antoine Rutayisire mu by'ukuri ni amagambo asa naho arimo aramwerekeza
ahantu hatari heza bitewe n'uburyo ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byagiye byamamaza ayo magambo yagiye atangaza, ndetse mu by'ukuri ubona ko harimo n'ibitangazamakuru bimwe na bimwe byagiye bimugerekera hanyuma bikanamuvugira no kubyo atavuze. Nk'uko mubizi abantu bajya bafata akantu gatoya bakagatubura, ariko ubona ko ari ibintu byahagurukije ayo magambo Dr. Antoine Rutayisire yatangaje, ubona ko ari ibintu byahagurukije abantu bagiye batandukanye, abantu bari kubigaragaza amarangamutima za komenti zigiye zitandukanye ku biganiro bye cyangwa se ndetse no kuri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ndetse na RGB ndetse no mu bandi bayobozi bagiye batandukanye mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ubona ko barimo baragenda babigarukaho bagerageza gusesengura ayo magambo, ndetse abantu bakomeje kugaragaza amarangamutima bagaragaza ko Dr. Antoine Rutayisire mu by'ukuri yaba yararengereye, yaba yaravuganye umujinya mwinshi, yaba yaravuze nabi, yaba yarafashe leta se akayigira nka leta y'igitugu n'ibindi byinshi nk'ibyo ngibyo. Hanyuma rero reka mbabwire ko mu makuru uyu mwanya nanone mbazaniye cyangwa se nifuje kubagezaho harimo ko n'umuhanuzi Gatabazi Meshake nawe mu by'ukuri acunze nabi yakerekezwa mu munyururu kubera bimwe mu buhanuzi aherutse kugenda atangaza. Mbabwira ko ku bantu mudakunda gukurikirana ibitangazamakuru bigiye bitandukanye ushobora kunyarukira nko ku kinyamakuru cyangwa se kuri YouTube channel Nkunda Gospel, Nkunda Gospel ushobora kunyarukirayo aho yagize cya agaterura amagambo agira ati mu by'ukuri ndasaba imbabazi abanyarwanda ndetse n'abandi bose bumvishe baherutse gukurikirana ibintu mperutse gutangaza mvuga ko ari ubuhanuzi ati kandi koko nari natumwe atari ko mu byo natumwe hari ibyo nageretseho ati hari ibyo nageretseho nko kuvuga ko Rwanda rushobora kuzageraho rukayoborwa n'abana ndetse n'abagore ati ndetse no kuvuga yuko imyigaragambyo iri hano hanze muri ibi bihugu byacu nkuko mujya mukurikirana imyigaragambyo iri mu gihugu cya Kenya iherutse kuba mu gihugu cya Uganda ndetse no muri Nigeria avuga ati iyo myigaragambyo biragaragara ko mu kanya nk'ako guhumbya ishobora no kwambuka ikagera na hano mu Rwanda. Ati rero ibyo bintu byahahamuye imitima y'abantu benshi abanyarwanda bagiye batandukanye n'abandi ndetse hari nabo nabonye banyandikiye ati kubera iyo mpamvu ati yewe ndasaba imbabazi ati kuko navuze iby'Imana yampaye kuvuga atari ko mu by'ukuri nanongeraho atari ko nk'uko mubizi ubundi umuhanuzi ntabwo aba yakagombye kongeraho cyangwa ngagabanyeho ati kubera iyo mpamvu ndasaba imbabazi cyane. Hanyuma rero ndagira ngo mbatangarize ko urebye ku buryo mu buryo iki kibazo cy'ifungwa ry'insengero gikomeje kugenda kigaragara kigaragaza amarangamutima y'abantu benshi ku ma YouTube channel mu nzira zitandukanye hirya no hino aho usanga abantu babiri batatu cyangwa se icumi basa n'abigunze bavuga batari ko turababaye cyane leta yacu mu by'ukuri ntabwo yakagombye gufunga insengero mu buryo nk'ubu ati amabwiriza leta yashyizeho aremerereye abanyamatorero. Hanyuma ariko iyo ukurikiranye Dr. Yusta Kaitesi umunyamabanga mukuru wa RGB cyangwa se minisitiri uhagarariye RGB ubifitiye mu nshingano ndetse na minisiteri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana aho bakomeje kugenda bagaruka kandi basobanura kubijyanye n'impamvu nyirizina zateye gufunga insengero. Iyo ukurikiranye kuri televiziyo Rwanda mu kiganiro yarahagiriye nimugoroba yagiye agaruka cyane ku bigendanye n'imyitwarire y'abanyamadini cyangwa se abanyamatorero ati mu by'ukuri aho bafata ibihe byinshi cyane
bari mu masengesho, bari mu mwuka, barimo bumva ayo magambo y'Imana atari kuwagereranya amasaha bafata. Barimo bavuga ko basenga Imana atugasanga mu byukuri ibyo ntabwo bihura. Ntabwo bihura neza n'umunyarwanda twifuza. Ati umunyarwanda twifuza umunyarwanda ukora, ati niba ari ugusenga agasengera mu mutima we atari ibyo byo kwirwa mu nsengero abantu bagenda ngo barimo barasenga. Ati mu byukuri ugasanga barafata ibihe byinshi cyane bari muri ibyo ngibyo, ati usanga birushaho gusubiza inyuma iterambere ry'umuturage w'u Rwanda. Ati rero umuturage w'u Rwanda twifuza, ati ntabwo ari uwo nguwo, ati ntabwo ari uwo nguwo, ati niyo mpamvu rero ati ibyo biri mu byatumye dufata gahunda yo kugira ngo dufunge izo nsengero. Ati kandi niba bavuga yuko bashaka koko gusenga, ati ni ngombwa ko buzuza ibisabwa. Hanyuma ariko kandi abanyamadini nabo n'abanyamatorero bakomeza kugaragaza cyane ko ibyo bintu batabishobora, ko ibyo bintu ari umurengera. Sinzi ko dushobora kunyaruka gatoya tukanyarukira muri bimwe mu mabwiriza asabwa cyangwa se bimwe mu bisabwa kugira ngo mu byukuri abantu bongere bemererwe gusenga. Ngira ngo ibyo ari byo byose ushobora kuba utarabashije kubikurikirana neza ngo umenye mu byukuri ni ibiki bisabwa. Ngira ngo muribuka ko mwitangira hari ibyo bari bagaragaje ndetse biri no ku mafomu bagenda babigaragaza bavuga bati mugomba kubahiriza ibi ngibi, harimo imirinda nkuba n'ibindi. Ariko nyuma yaho baje gusohora urundi rutonde ndetse batambutsa ngira ngo ugiye ukanyuza amaso mu binyamakuru ku gihe.com ndetse n'ibindi bitangazamakuru byandika cyangwa se bikora amajwi ndetse n'amashusho nka video, wagenda usanga aho Dr. Yusta Kayitesi wa RGB ndetse na n'umuvugizi wa polisi w'igipolisi cy'u Rwanda aho bagiye bagaruka kuri bimwe cyangwa se mu by'ingenzi amadini agomba kubahiriza. Ndagira ngo munyemerere mbanyurize mu amaso cyangwa se mbasomereho gatoya, ndagerageza kwihuta kuko ni byinshi cyane, hanyuma muze kureba byinshi mu bisabwa na leta, hanyuma abasenga musenge, hanyuma abitanga amafaranga yo gufasha cyangwa se yo kurushaho kubahiriza ibyo leta isaba, namwe mutangire muyashakishe kuko byanga byakunda na none uko byasa kose tugomba gusenga. Nkiraho sinabura gukomeza kwihanganisha bene data nyine bakomeza kugaragaza ayo marangamutima, bamwe bamaze kumenyera neza ko agakiza cyangwa se gusenganya kuri ari mu nsengero zizubatswe n'amaboko yaba n'abantu. Mbabwire ngo nimuhumure kandi mukomere, ariko mumenye ko hagomba no kugira igikorwa kugira ngo mwongere gusenga. Hirya y'ibyo ngibyo sinabura kubabwira ngo nyamuneka burya urusengero nyakuri ni umutima w'umuntu. Hari ingero nyinshi zibigaragaza, nubwo no kuba no guterana kwera nabyo ari byiza cyane kandi bikaba ari no na bimwe biri mu ibwirizwa rya Bibiliya cyangwa se ry'ijambo ry'Imana. Rero byose bigomba gukorwa, ari ugusenga tugasenga, ari no gukora tugakora. Ikigeretse kuri ibyo tunumvira leta tugandukira leta, hanyuma kandi leta twifuriza ibyiza birumvikana. Rero tugomba no kuyorohereza kandi imyumvire yacu nanone kandi tukagerageza igahinduka. Hanyuma rero munyemerere mbanyurizemo amaso kuri iyi nyandiko aho igira iti umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rufite mu nshingano amadini n'amatorero
Dr. Yusta Kayitesi yahishuye ko bari barahaye abanyamadini igihe gihagije cyo gutunganya insengero kuko zari zafungwa kuko zari gufungwa umwaka ushize mu kwezi kwa Nzeri. Avuga ko itegeko rigena imitunganyirize n'imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere harimo kuba ifite ubuzima gatozi, kuzuza ibyangombwa bisabwa n'ubuyobozi bwa leta, aho abayobozi b'amadini basabwa kuba bafite ubumenyi mu masomo ya teolojiya bwite. Yabwiye TNT ko insengero zigomba kuba zifite isuku zikorera ahantu hizewe kandi heza. Mu bisabwa kugira ngo urusengero rwongere gufungurwa rukomeze gukora, hariho ibikoresho bisabwa, hariho ibikoresho bisaka ibinyabiziga n'abantu bikareba niba batinjiranye ibisasu cyangwa ibindi bintu bishobora kwifashishwa n'abagizi ba nabi. Kizimyamwoto n'utwuma tuburira abantu mu gihe hagiye kubaho inkongi ndetse n'uburyo bukumira urusaku. Ingingo irimo ikomeye ishobora gusiga inyinshi zifunzwe ni uko zisabwa kuba zikorera ku buso bwa kimwe cya kabiri cya hegitari mu biri gusabwa hanakajijwe n'umutekano aho insengero zisabwa kujya zisaka abazinjiramo ndetse zikanashyirwamo kamera. Ahantu hose hahurira abantu benshi bari hamwe bitegetswe ko abo bantu bagomba gusakwa n'ibinyabiziga byinjiye bigasakwa nk'uko bikorwa mu nyubako za leta n'amazu manini y'ubucuruzi. Ibyo bintu rero bisabwa n'ibiriya byuma unyuramo bikareba niba nta cyuma umuntu yitwaje, niba ari kofi iri mu rwembe, urushinge cyangwa ikindi umuntu yakwitwaza. Ariko ibaze nawe uramutse ubonye umuntu ufite icyuma mu rusengero ubwo waba ugisenze. Ibi ni ibyatangajwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ICP Rutikanga aganira na Kigali Today. Mu yandi magambo ibyo ndi gusoma wabisanga kuri Kigali Today. Aya ni amagambo yivugirwaga CIP Rutikanga aganira na Kigali Today. Ku gukumira urusaku rw'imizindaro, ibicurangisho n'amajwi y'abantu mu rusengero, yasabye ko ibyo byose nta muntu uri hanze yarwo ugomba kubyumva, bityo urusengero rugomba gushyirwamo ibirinda urusaku soundproof. Amabwiriza ya RGB yo muri 2019 asaba ko urusengero rugomba kugira ubuhumekero buhagije atari ahantu imfungane. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda yakomeje avuga ko ibikoresho byo kuzimya umuriro, kizimyamwoto nabyo bigomba kuba bihari, birimo ifu yabugenewe kandi itararengeje igihe, hamwe n'abahanga mu gukoresha izo kizimyamwoto babyigiye. Mu byumba birimo insinga nyinshi n'ibikoresho by'ikoranabuhanga servers, ho agomba kugira kizimyamwoto zikoresha automatic ku buryo ako gakoresho ngo kumva hagiye kwaduka inkongi kagaturika kagasohora imyotsi n'imyuka izimya wa muriro. Urusengero kandi rugomba kugira utwuma tumenya ko hari inkongi igiye kuba, fire smoke detector, tukaba tubasha kuburira abantu bagasohoka mu gihe humvikanye impumuro y'umwotsi n'ibindi bintu binuka. Abari mu rusengero kandi bagomba kugira imbuga ngari, assemblies area, hanze bahungiramo mu gihe hari ikikubayeho, ikirubayemo. Imbere hakaba hagizwe n'amapave yari urusengero rwo mu mujyi cyangwa hari ubusitani butoshye ku nsengero zo mu cyaro. Kugira ngo abantu basohoke bose vuba bishoboka batabyigana, birasaba ko urusengero rugira imiryango migari kandi myinshi, nk'uko ICIP Rutikanga yakomeje asaba abifuza ko urusengero rwabo rwongera gufungurwa niba rwafunzwe kubera iyo mpamvu. Mu nkuru dukesha Kigali Today, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda yavuze ko mu gihe kizimyamwoto zije kuzimya inkongi y'umuriro, zigomba gusanga ku rusengero hari amazi ahagije zifashisha mu gihe ayo zazanye ashize zitararangiza icyazizanye.
mu bindi rusengero rusabwa kuba rwuje nk'uko biteganywa mu itegeko ry'amabwiriza n'amabwiriza bigenga imiryango ishingiye ku myemerere harimo kuba urusengero ruri ku rwego rwa paruwasi rugomba kuyoborwa n'umuntu ufite impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza mu bijyanye n'iyoboka mana. Hanyuma nshuti bavandimwe kandi bakundwa b'umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo namwe murimo murumva bimwe mu bisabwa cyangwa se byinshi mu bisabwa kugira ngo mu byukuri abantu bongere cyangwa se insengero zongere kwemererwa gukora. Mbese iyo ugenzuye ubona ibi bintu insengero zizabishobora, abanyamadini, abashumba bagiye batandukanye, mbega iyo urebye ubona ibi bintu muzabishobora cyangwa se bizapfa koroha. Reka tubitege amaso cyangwa se tubitege amatwi tubihanga amaso tuvuge tuti amwe n'Imana abantu bizeye ahari bizashoboka, ariko tugerageze guhindura imyumvire no kurushaho gusobanukirwa neza icyo leta yacu yifuriza umuturage. Dore ko ikomeza kugenda igaruka igira iti icyo twifuriza umuturage w'u Rwanda ni ukubaho asengera cyangwa se akorera ahantu hadashobora gushyira ubuzima bwe mu kaga. Hanakomeje kandi hagarukwa ku bijyanye no gusengera mu misozi aho twita mu buvumo cyangwa se no mu butayu hagiye hatandukanye, aho abantu benshi b'abarokore bagira bakavuga bati turumva turi gufashwa, turumva turi guhabwa imbaraga n'ibindi byinshi nk'ibyo, aho leta igenda ivuga iti ibyo nabyo ntabwo byemewe kuko aho mubikorera naho habashobora gushyira ubuzima bwanyu mu kaga. Reka mbashimire cyane, mbifuriza gukomeza gukurikirana Ubugingo TV 1 kandi mbasaba no kuduha ibitekerezo wifuza kwamamaza cyangwa wifuza gutanga ibitekerezo ku biganiro byacu tuba twasohoye. Hari igitekerezo cyangwa se nyine inyunganizi watwandikira kuri nimero ziba ziri kuri screen zacu hanyuma tugakomeza kubana neza. Nkwibutsa ko mu gihe uryohewe n'aya makuru cyangwa se uryohewe n'ibi biganiro gerageza ukore usharingire nibura abantu 10 cyangwa 20 iki kiganiro cyacu ubabwira uti kandi utubwira uti songa mbere. Niba ari byiza tubwira uti good, ariko niba ari bibi tubwira uti bad. Hanyuma bizadufasha gukosora ndetse no kurushaho kunoza neza ibyo mu byukuri bagenzi bacu cyangwa se abagenerwa bikorwa bacu muba mwifuza ko tubagezaho. Yari Jean Paul, kurikirana Ubugingo TV 1, hanyuma nkwibutsa gukanda subscribe.